pasi bakina kuri zo za Mukura. Ubwo rero kuri Watara Chopa umudushyirireho Watara umaze igihe mu burwayi habashije gusobanurwa neza n'ikipe ya PRFC. Abantu bagiye babwenterpreta mu buryo bashaka, ngaba bavuga amara yo mu nda, ngaba bavuga ibihaha abavuga malaria, abo bose bagiye bagaragara, ariko nyirizina burwayi bwatuma mara igihe kingana gutya kuva Sekafa irimo hagati twarabashe gusoza imikino ya Sekafa ukaza n'iyindi yose APR yakinnye ntabwo yari ahari. Abari kuri channel yacu rero muramubona ko yagiye Shyorongi n'ikipe imufata video yambaye imyenda isanzwe rwose y'amatraining yo mu mashop atari ya APR yiwe myiza cyane n'amasogisi n'ibipapa, hanyuma na maekuteri atusha kuri baro yikorera utuntu asuhuza yaba batoza n'abaganga hari akabisa kimwe n'abakinnyi bagenzi be. Ariko APR iravuga ngo Watara ngo yasuye bagenzi be, ariko nta kuba specific ngo azagaruka ryari. Ubundi bakabaye batubwira ati Watara is coming soon. Ngewe narinzi ko biteganije ko kuwa mbere aribwo azatangira imitozo. Kuwa mbere yo kwiruka ku ruhande yo kureba abaganga bamuhita. None se we ku makuru ufite yarakize ku byumweru bitatu bari bamuhaye byarangiye. Ubu ameze neza igisigaye n'imyitozo kuyitangira. Kandi narinzi ko giye kuwa mbere ubwo mbona yagiye yoro kandi abona ko nawe aryoheye n'umupira arawukumbuye, kuko gukora ibi geste no kwerekana ko akumbuye umupira no gusura bagenzi urumva batameranye bataherukana nawe n'umutoza. Ubona ko yaraje yinanitwa ubu burwayi bw'urujijo se. Yewe uburwayi bwarakize ibyo twavuze, ariko n'umutangazaji iwacu nanone baradusetsa cyane, impamvu tubyerekana ko tutaraba abaprofessioneri. Uburwayi akenshi bw'abakinnyi amakipe akunda kubutangaza, yakabaye babyandika bagatangaza ko Burayi baratangaza bati arwaye kiniki azagaruka igihe kiniki. Igihe cyo baratangaza kazaza nyuma y'ibyumweru bitatu. Uretse kubona umuntu yavunitse tukabyibonera, ubundi burwayi sinzi impamvu amakipe yonda agira isoni zo kubutangaza. Niyo waba ataruga rwaye ukabubeshya ariko ukatangaza ubwo. Oya kubeshya se nibyo kubeshya nabyo birabishyigikiye. Ntago ari byiza. Ntago waze kukavuga ngo umuntu arwaye iby'igiti mu gitsina, ntago yaza akabivuga. Ahubwo kutabuvuga. Ariko wabivuga. Ahubwo kutabivuga. Oya. Lamine Yamal Jondi ni bavuze ngo arwaye munsi y'ubugabo. Ahubwo ni munsi y'ubugabo nyine biteze nayo babo. Ahubwo kutabivuga nibyo bituma abantu bari byo baspekira. Yiyorere byihorere. Kandi wenda atari nabo byihorere. Ko ni Clement yigeze kurwara amara igihe kinini ntibabivuga. Baba bati ni mu buhumekero bagiye kumuvuriza i Nairobi, ibintu nk'ibyo bikavugwa. Watara na wararwaye umunsi umwe Dawuda byagiye biba kenshi. Dawuda we byari biriya twarabimenye ko byari biriya. Umenye ari abaganga b'ubuganga bwa PRFC. Wenda biriya byo bagize isoni zo kubivuga. Sicyo nakugaragaza ari byo bitemewe nyine amasoni yo kuvuga nyine. None se bose se tuvuga ko ari ibyo barwara bakaba isoni zo kubivuga zikaba arizo zibaho. Ariko rero ni da malaria y'iminsi ngisigaye ari igikatu. Ngirakomeye cyane. Ubwo rero nayo ndaza kuyongera. Mu bayirwaye twaganira arambwira ati imiti myinshi ngo isa n'iyacitse intege. Rero nayo ndaza kuyongera kuri sida. Oya, inzego z'ubuzima izo zayongeraho. Ku giti cyawe kwitinya. Oya, njye mvuga ko ari indwara ikomeye abantu bagomba kuyirinda. Kirakomeye n'ubundi cya malaria. Ariko urumva nyine zo speculation ko hatagiye hatangazwa igihe n'ubu rwengirize n'abantu bagiye bivugiramo ibyo byinshi gusa ariko cyo nuko twe tumukumbuye, turamukumbuye. Ngiye mbwira abantu Faustin buri hari abakinnyi bakumbuye mu kibuga. Umukinnyi witwa Foringanye n'uyu mukinnyi witwa Jibril Watara we nubwo atamaze igihe kinini ko dukenera ibitego naba goal score imbere zamu nta mikino baba bafite. Nubwo mu Rwanda nabonye abakunzi b'umupira w'amaguru bageraho bakatuka, ariko abakunzi ba nyabo umukinnyi yaba atari wawe iyo ari mwiza ububona uryohewe, hari igihe ugera ukaryoherwa rwose. Cyafurunganye hari igihe cyaritaguranaga ukabona urakishimiye bitewe nuko kiri kwitwara mu kibuga. Jibril Watara nawe adversaire nta wabikunda ahubwo vuga ngo abakunzi b'umupira hari abarebye y'umupira nyine banyabo navuze abarebye wenda, ariko nabo ba adversaire bashaka kuvuga bati
iki kintu iyo kirimo rwose uba ubona ko mu kibuga bishyushye ariko nta rukundo bamugirira nta rukundo ariko nyine abarebye uravuga uti uriya mukino rwose ubona ko nka Rayon yakonje nyuma yo kubura Foringanye nubwo wenda n'ubundi yabuze n'abandi bakinnyi benshi ariko Foringanye yari umukinnyi wa na Peru ukaba wavuga uti yego si cyo cyatumye isezererwa na Pyramide ariko muri zero okaziyo zingana kuri ashobora kuba yakira kimwe kikaboneka ikiza rero ubwo nuko ari kugaruka hanyuma ndabona rwose inyogosho we aracyayifite araseka na William Mutoga avuga ati bitisha wenda bajya kubogosha nta wari uhari ntabwo urumva rero adaheguka mu myitozo ntazibya yaherukaga mu ikipe baganira none se ibyo reka byose ntibabibabwira nko ku rubuga ndetse wenda bashaka watura arwaye ntiwajya muri salo utongera ukarwara umutwe ntabwo yarabirimo none se babahaye amategeko ntibayaha abakinnyi bose ntabwo babonye ko igisunzu bakigifite ba Pierre cyangwa byahawe bamwe oya nibagerayo barabogosha nabo ko nabonye bakoze imyitozo ubwo nyine ntabwo ubuyobozi barahagera ngo babwire ati icyo gisunzu sha mugomba kumera nk'abandi nabonye ariko Claude yarasanga mu gasatsi gake n'ubundi n'akajeje ni gakeya Yunusu na Pierre niwe bafite igisatsi ariko nibuka hari umukinnyi wabasererezaga turi mu ndege ati Pierre bigenze neza waza tukicira kuri saro ukagenda wawuringaniye ubwo nibyo ariko nyine ko kwiyogoshesha ntacyo bitwaye Leonida kwiyogoshesha ntacyo bitwaye habaho regrema cyane ko ntibyana ntuzacyaba ufite ubonye Yunus ariko ntabwo ari mwishina ubundi utameze nka kuri uriya wa Dawo so kuri wa Memeri Dawo sokoje kiramuseka tuko urasa gutya nawe yifata ku musatsi yishe ubwo nuko rero ariko nkirongora ariko ndahita ngiborera nzongera umwaka utaha yarabivuze se buri wese yagiye ahiga umuhigo urumva hari ukuntu buri wese yagiye ahiga umuhigo ariko mu by'ukuri nabo bari babizi ku mutima nawe ushyiraho inzu ariko twari tubizi ku mutima ko mu by'ukuri APR itashobora Pyramide inzu nayishyizeho numvaga wenda ko babivuga bizashoboka koko numva nanjye ndanezerewe ariko bo ku mutima bari babizi ko byagorana kugira ngo Pyramide babe bayisezerera ubu rero igihe niki cyo kugira ngo abantu barebe koko umutoza Abdel Taleb ni umutoza ufite imikinire cyangwa n'umutoza wo kucyatsa yakinnye na Gicumbi umukino wa mbere wa shampiyona Gicumbi batsinda ibitego 2-1 nta nkuru abantu bavuga bati Yusitini ari kugukinisha umukino wa nyawo nubwo mutsinze ariko ajya kuri Pyramide APR ikina neza nubwo yatsinzwe ariko buryo watsinzwe nyirwa watsinzwe nabyo ni ibindi hani Kigali match ibanza ikipe ya APR yaremye uburyo bwinshi ihangana n'umuzameri Shanawi match retour APR nayo ntibuze okaziyo shatenye yabonye muri uyu mukino kandi ubona zigaragara zifatika zavamo ibitego ariko tukaba twarabonye ko hani wacu hari igihe ushaka no kuva mu mikino mpuzamahanga ukina neza wagera hano iwacu bikanga aho rero so bwa mbere byabiyibayeho aho rero zishize niko byagenze aho rero uhita wibaza utese yego koko burya imikinire ntisa nibyo koko kandi na adversaire mu mukino mpuzamahanga nawe ntabwo abakuzi uko ukina ushobora kumunyura muri humye ukamubonamo ayo mawukaziyo ahangaha bavuga ko ngo rimwe na rimwe baba bagufunze ariko burya Faustin nemera ko uko bagufunga uko ariko kose iyo ufite abakinnyi beza bacomokamo kandi bagatsinda ntago mukuri zazonga APR Gicumbi yari herutse kuyizonga ngo ujye kumbwira ngo twageze muri shampiyona oya umutoza bagomba kugira amayeri byanze kuko icyo yaziye ni ugutsinda amakipe cyane cyane hano mu Rwanda agakora ikinyuranyo yazahangana y'umwanya munini kuko barushanwa mpuzamahanga yavuyemo agakora ikinyuranyo cye nukuza akazamura urwego rwa APR umwaka utayikongera igasohoka ikaba noneho yariteguye kandi kabitandukanye na APR twabonye muri shampiyona ishize umwaka ushize kuko indi yari aradefandaga cyane yatsindaga igitego ihangayitse aho yaboneye Watara nibwo yapfaje kujya kugerageza kugaragara ko ishaka gutsinda iy'ubu rero igomba kuba ari ikipe ifite itandukaniro n'imikinire ibyo sirabikora igendeye kuki ko abakinnyi babandi bakinnye na Gicumbi ari babandi cyagiye bitegura gushobora mpuzamahanga cyagiye wenda bafite urwitwazo ngo biteguraga imikino mpuzamahanga bati turi kwirezeriva ariko ubu ntacyo na Gicumbi uvuga yabitweretse ku magaju ko yari giye yasanga iwabere yakubita nabi cyane ubu ntacyo baramira
ko nayo bishobora gusongura urwego rwayo ariko ugasanga n'amakipe nayo ari guhura na Gicumbi nayo arimo ararira ko Igicumbi iri mu kuyakubita ubu icyo kurwanira ni shampiyona uwitwa Darkonovic mu faze are yarangiye bari kumuvugiriza induru ngo niyirukanwe ntegereje no kureba uyu nguyu rero kandi bavuga ngo yirukanwe bashigiye ku mikinire yakinaga ndetse n'abakinnyi yari afite uyu nguyu yaraje aravugurura bamwongeramo n'abakinnyi nubwo n'ubundi bamwe muri abo nyine bagiye bagaragaza imyitwarire mibi ariko hari abandi bakagombye kuba babasimbura imikinire ye turayitegereje ngo turebe nkuko avuga ngo ni mwarimu imikinire ye ifite iyihe sura ntacyo kwitwaza igipimo nyacyo nge ndemeza ko ari iki akerekana ko hari ikinyuranyo afite ugereranyije n'uko Darkonovic yitwaraga umwaka ushize tugeze mu makipe ye reka mbyite ye ararwana nayo te aterero no guhera kuri Mukura kandi yayakiriye yes Mukura ikaba nayo ikipe navuga ko yatangiye nabi ntabwo ari neza bose nabibi cyane ariko Mukura uretse match ya mbere ya Musanze yatsinze match ya Gorira yakinye nabi match ya Kiyovu iyikina nabi erego ubwo nabwo kuri iyo Musanze yego ni igite cya mbere na manota 3 ariko buryo iyo uri wawe wambwiye ko ikingenzi ari 3 niwe cyo cyangigenzi ari 3 oya nicyo kingenzi cyane barayabonye barayabonye ku gatego ntacyo amushinja ahubwo izo match ebyiri zindi yatakaje oya indi naya niba ari icyo byiyemo n'iyindi yanganyirije Kigali nacyo ntacyo wamushinja wakimushinja yarayifite mu biganza ikipe yayirushije iza kumwishyura ku munota wa nyuma penalty y'umunota wa nyuma iyi mikino ibiri yakiriye niyo ngewe intera impungenge uwa Kiyovu cyane cyane uwa Kiyovu amakuru ambwi abari bawurebye umukuru yaramamagaye mbonera no kumuramutsa witwa Richard ukorera hariya Masaka yarambwiye ati Kiyovu yaratatse irata uburyo bwinshi ba Cedric barata uburyo bwabazwe ati Mukura nta kintu yari iriho ibyo rero ngo byateye impungenge bene Mukura ubu rero ngo nibyo bashaka gukosora kuri iki cyumweru ariko urumva ko nawe ari kuri icyo gitutu cyo kuvuga ngo abanyamukura bashobora kuvuga bati uyu Canisius ko bigaragara ko mu by'ukuri kuba ari umutoza mukuru atabishoboye bakaba batekereza gutangira kongera kumuzaniraho umutoza mukuru Canisius agasubira mu butoza bwungirije bishobora kuba byabaho bitewe n'umusaruro azabona kuri APR Football Club ariko Canisius ni umutoza wigeze kuvanaho imikino 50 APR idatsindwa atsinda APR Canisius ubwa mbere yabasigaranye Mukura agakina na APR akayitsinda ndetse no kumya gukorera icyo bita ligeri n'izina rye ni umwanya wo kwigaragaza kuri iyi match nubwo na APR nayo kuko abafana bayo champion ubu ni guhitemeze nkaho itangiye bavuye mu bya piramide bavuye mu bya by'inkera bavuye mu bya sekafa ubaje muri championa nk'ikipe ije kuvuga ngo tugumane ishema ryacu twa dufite nkuko Faustin avuga ati Darko akivamo yaraje no muri championa arahuzagurika abantu bose bagira aho batangiye avuga ati Darko akwiriye kwirukana nawe natangirana ibimenyetso nk'ibyo Darko yakoze biratangira igitutu cyo kwa Perishana kuba mbwa ati nawe dutandukane kuko niba waratsinze Gicumbi buhangayitse kuriya ukaba ugiye gukina na Mukura ni umwanya wo kwerekana ko ibyo noneho uzanye muri champion bitandukanye n'ibyo wari mu minsi se witwazaga ngo niturinjira muri competition ngo mbereke amayeri yanjye amayeri ye naka kanya yatubwiye ko tuzayabona mu marushanwa afatika twari twakubonye kuri piramide ko wari wagerageje nubwo watsinzwe ariko noneho bituzanira umupira watuzeretse kuri piramide ko ari ugiye gukina ukina umupira wataka cyane ko ikipe zimwe wenda bigaragara ko nubwo ejo yaba zirusha imbaraga bitandukanye na piramide ejo nubona byanze zatanywa ngo ndabura Mamadusi ndabura Watara sibyo aya nyine ejo nubona nyine naravuga uzasanga nabyo byitwa ibyo biragoye ko yabivuga kandi ari umwe mu batumye bahano wenda ashaka kuvuga ati ibitego byabuze kubera ko Watara dahari ariko menya ko nyine mukinnyi yavunika sezo byabaho byo kandi ashobora no kwitwaza n'urwo yari
aje no kugaruka ngo ati tumaze igihe tudakina urabona twari kuri competition nziza kiriya gihe cya aje yaje no kuvuga ati turananiwe aje kuvuga ati twakinye inyera abazi tukina sekafa dukina imikino mpuzamahanga aho ngaho wamuseka yavuze ati tumaze igihe ikipe y'igihugu igiye bakina tutari ibyo atakubwira nyine bya hari abatibuka ibyo yavuze ubushize burya nibyo bibitera hari igihe ubushize abatibuka ko yavuze wenda ati turananiwe kandi yakinnye akongera ati turananiwe kandi atakinnye ukumva akongera akikontrediza ubushize ko wavuze ko unaniwe kubera ko mumaze igihe kinini mukina imikino myinshi ubu ko mumaze igihe mudakina unanijwe n'iki ntibabura urwitwazo byo hari igihe anavuga n'ibikontrediza ibyo yavuze ubushize abatoza bo niko bamera burya muri kamere yabo ariko mu by'ukuri nta rwitwazo rwagakwiye kuba ruriho icyo cyuho se cy'aba bakinnyi Leonidas turateganya ko cyazagaragara cy'aba ba Mamadusi na Dauda cyangwa effective nyine n'ubundi apera abakinnyi ifite ntabagomba guhangana bose muri champion abo bahaje bagatangira gukanguka wenda urumva ubusatiriza harimo bamwe mu bakinnyi Mamadusi urumva umubuze utanafite Watara kandi shampiyona ni imikino myinshi nabari Leonidas ndabwira nabari Kigali bakina shampiyona basigaye ariko niba ufite Denis Omedu ukagira Togi ukagira Kiwanuka abo n'ubundi ko ari abakinnyi bamaze igihe bakina Mamadusi n'ubundi ko yashoboraga kuza asimbura ubwo wambwira ngo nyine iyo ikipe imaze gutsindwa umutoza yitwaza byinshi ariko nakubwiye ngo niba afite barafinda kuri yo attacking yiwe afite uruhande rwa barafinda afite uwo Kiwanuka avugaga afite Omedi abanzamo na ubwo mwanya afite Togi kuri attack akaba Denis Omedi yamusimburayo akagira abahaji ku ruhande nabo baribagiranywe nabo bajya mu kibuga kuri izo mande mu gihe Denis yagiye kuri attack yasimburiyeyo bakagira hagati mu kibuga ntabwo wambwira ngo Lamine Ba urabizi ko amaze igihe atagaragara ni umwanya wo kwigaragaza Ramazan ntajya akina hakaza witwa Pasi nawe utajya ubona umwanya hari Ruboneka na Dawo urebye Swadi na Sekiganda urebye Swadi yabo abo babiri baba babuzemo ukomeye ubona wabuze cyane wateje ikibazo ni uwitwa Watara kubera ko n'ubushize niwe watsinze ibitego byinshi ariko abandi bafite Swadi yuzuye Dauda ubushize ntiyakinaga nubwo wenda muri iyi mikino iheruka yagiye agaragara ubugira n'imvuze umwaka ushize nta kushize abafi yose baramubuze imbere mu gihugu rero shampiyona imbere mu gihugu abayikina bariya babikina rwose bahari batanga umusaruro niyo myanya ya ba Dauda ubwo niba ufite ba Sekiganda nabo bapase bakina kuri zo za Mukura ubwo rero kuri Watara Chopa umudushyirireho Watara umaze igihe mu burwayi